reka mbabwire bene data, umuntu nagukosereza, umuntu nakubwira nabi, umuntu nagukorera ubugome ubwo ari bwo bwose, aho kugira ngo umukurikize ibitutsi, aho kugira ngo umukurikize amagambo, aho kugira ngo umukorere nawe ubugome yaba agukoreye cyangwa ikindi kintu kibi, reka nkubwire, uzamukurikize isengesho rizamugende inyuma, rizamugende n'imbere, urebe ngo Imana izakwishyura vuba. Burya naje gusanga Imana ihora ihoze. Guys, iturize umwihorere, ntazatinda kubona ko yibeshye. Icyo ni ukuri.